ingororano ingororano zabanesheje zirahari ngirekunanirwa ijeka nta mibare mezi mugira wa Elena bariko yurya neza cyambere usa neza icyakabiri nta mushiha nta mujinya iyo wariye neza tugahanagurwa marira yose haleluya omnitikintege twarahombanye Nami we umubyeyi mwiza uri mana ya mahoro uri umubyeyi mwiza uri mana ya mahoro amakuru mfite ngo bose ngo nta n'umukobwa wavugisha oya ndabavugisha abakobwa ndabavugisha bisanzwe hagashya se ndanabagira benshi inshuti za hagashya se hagashya hadashya zirahari Uri Jehova Jire Erishadai Mwami w'abami twongeye kugushima Bizirike Yesu bizirike Nzirikira uburwayi Nzirikira inzara Nzirikira ubushomeri Nzirikira ubukene Mana ntakikunanira Amen Yes ngira ngo muramubona rembere ya kamera za VIA TV no musore mwiza cyane ufite umuka w'Imana by the way yambaye n'agasaha keza kabisa n'agasaha kararyoshye nawe urabizi cyane ariko urategura umusore mutoya nta birenze kuba witonze byatarize nta birenze kuri iyi saha amakuru mfite ngo rwose ngo nta n'umukobwa wavugisha oya ndabavugisha abakobwa ndabavugisha bisanzwe hagashya se ndanabagira benshi inshuti za hagashya se hagashya hadashya mutwe n'urabone sasa rero ubwo ni mahashya ni hatari so tujye gusuza kandi tukwakiriye kuri kamera za VIA TV murakoze n'abadukurikiye ndabasuhuje namwe imana ibahe umugisha amazina yanjye nitwa Serofehade uwitonze hanyuma abantu benshi bakunda kumpamagara bizirike kubera iyo ndirimbo dutangiriyeho turirimba ivuga ngo Imana ibizirike hanyuma ndifuje ndishimye cyane kongera kukubona nka producer wanjye wayikoze uryoshye Imana iguhe umugisha kandi dufite n'indi ndirimbo tumaze gukora igiye kuza vuba cyane mwami w'abami amakuru mfite ibintu byinshi byanekera muri studio buriya muri studio kenshi iyo producer gucurangira kenshi nge niko bigenda mfa kuza mfite chorus nzi ukuntu iri furi bugende ibindi by'indirimbo biroroha cyane biroroha cyane cyane ha no muhanzi wanyu rero nyirango mwambonye uwitonze Serofehade ibizirike ni kenshi twakeneye kuba twamubona ngo tumubazanire kandi na kenshi namwe mwajye mutubaza tusiye ko mutuzanire impano zigiye zitandukanye ariko uwitonze Serofehade ibizirike wabiciye bigacika mu mujyi wa Kigali mu ntara ndetse no hanze y'igihugu nzi ko no muri Kenya wagiye ukubita yo hagashya za Uganda harahiye i Burundi niho ntazi ntago ndagiye i Burundi okay ariko naho nzajyayo naho uzajyayo kuri se Uganda nenzi ko nzajyayo oya mbonye ahubwo no muri Amerika ugiye tuzajyayo kuvuga Imana oya tuzajya kuvuga neza tuzajya kuvuga Imana neza cyane Serofehade umeze ute ahandi ndamahoro ndashimye Imana ndakomeye nyine duhuye naje gukora indirimbo nshyashya nshyashya nziza cyane irasohoka vuba bayite iyo ndirimbo yitwa ngo iki umwami w'abami indirimbo ni indirimbo iri mu njyana ya kinyarwanda kinyarwanda kandi ikoze neza ndabizi ko nayitekereje zasohoka imeze neza cyane Imana iri mu ruhande rwacu aha wabira kuri VIA TV
apart from iyo ndirimbo apart from ya ndirimbo bizirike nize ndirimbo ufite ngiye kenshi njya nkora ikintu gisa gitandukanye nabandi sinya nkunda kumuhanze atangaza platform ziziwe ikiganiro gisoje nabwa bisubiramo ariko n'igiganiro gitangira mba numva giye wahita ubivuga na nimero wagukenera wavuga ati si umuhanzi ko numva ahiye n'iki n'iki wakena gusura channel yawe akamenya ibihangano byawe ukabivuga hakiri kare kugira ngo ibintu bimere neza cyane murakoze bizirike ni indirimbo nakoze nshingiye ku buzima narindimo kari bukomeye nayikuye mu gatabo k'umugenzi ndaririmba bwo mu Kristo cyagiye abaga ari mu rugendo ahura n'intare abona ziziritse intare nzigereranya n'ibigeragezo umukristo ahura na byo muri urugendo hanyuma bisanisha gutyo bizirika ni indirimbo abantu bakiriye neza nanjye ndayikunda kandi Imana ikomeje kudufasha mu bwenge Imana yaduhaye ndetse n'Imana yaduhaye kugeza ku bakunzi bacu ibintu byiza cyane sasa hirya yayo ufite izihe ndirimbo azingahe zino ku channel yawe uturatangaza dukomeze ikiganiro ariko byibura abakunzi bayo ufite indirimbo 20 iyi ngiyi igiye gusohoka ni ya 21 urumva album ebyi zimaze gusoza urumva iyo ngiyo nisohoka nzaba nangiye iya gatatu igizwe n'indirimbo imwe gusa hanyuma ngira cano nazishyizeho yitwa Bizirike TV Bizirike TV nizo ndirimbo zibona zose hanyuma ukazumva ugatega amatwi kumva ubutumwa bwiza ugahabwa umugisha nanjye nkahabwa umugisha bakore na subscribe bakore na share numugisha gukora subscribe bituma nanjye mbasha kugira imbaraga zindi zo gukora no gukomeza kuzana ibikorwa byiza yes nimero ya telefone yuraza no kwiduha dusoza ikiganiro ariko ndagira ngo tubone ku rugendo rwawe rwa muzika ni iki cyakuvunnye kugeza kuri iyi saha ni iki wishimira izo ndirimbo zose nakoze nta mutera nkunga ngira zose uri ukwipfaho ni ukwipfaho icyo kintu nacyo kiragora cyane kubona amafaranga 30,000, 40,000 ugakora indirimbo n'ubuzima bundi bukomeye Imana ikagufasha ukabishobora nabyo ni izindi mbaraga nicyo kintu kiragoye burya ubaye uri umuhanzi ukaba ufite umuterankunga ugufasha muri ibyo bikorwa ari na harandi mavutaza harandi mavutugira hari izindi shitanze hari abandi badayimoni bashya nabyo ni ikintu kigenda kimbangamira ariko Imana ikamfasha indirimbo nkoze abantu bakayikunda bakayishimira ibyo nabyo bikantera izindi mbaraga ari ibyo ushimira n'ibikirere ibyo nishimira ni urwego ngezeho ndashimira Imana ingejeje ku rwego numva bitavunanye cyane nk'uko mbere byari bimeze ubu ngubu ko birubu bigenda ubona byoroha muri make uko birubu biraruta mbere bereze ko abantu bari batari banzi bagenda bamenya uwo matera araboneka mbere twajyaga hano twitumiye ukagenda ukavuga ngo ndagiye mu iteraniro ntago nzi niba bari bumi indirimbo ukagenda ukandika agapapuro bakakabona rimwe bakagukuzaho icyo gihe twe twarashonje Imana yaduhaye ibiryo ukagenda ubara kubera ko muri ADPR wacu barateka ukagiye ubara ukavuga ngo barama indirimbo ariko nibatampa indirimbo barama ibiryo kwajya ugenda ubaragurika bati bari bumi indirimbo ariko nibatampa n'indirimbo ntacyo barangabira ntahe ndye ndyame ukamenya ngo kuwa mbere kumuhima barasenga kuwa kabiri kiruhura barasenga byari muri icyo gihe kiruhura bataragira batarayikuraho ngo bayijyane hejuru karama nabaga naranditse agapapuro k'ahantu basenga kuwa mbere nka hatatu nkaba amazi kuwa kabiri nka hatanu nkaba amazi kuwa kane amazi mvuga ndagenda mpita nicara ku ruhimbi niba mu mwanya ndavuga ariko nibatama nta kibazo barama ibiryo nge ntaye gutya Imana igenda itugirira neza igenda itumenyekanisha mu bintu tutatekerezaga kugeza n'uru rwego dusigaye duhamagarwa ukabona ufite ahantu ufite ivugabutumwa nka habiri ku munsi cyangwa hatatu ugahitamo aho ujya cyangwa se ahandi ukashyira undi mukozi w'Imana cyangwa ukababwira ko utaboneka ukagenda ugakorera Imana
gutyo hose bakuyamagarira atari wowe bahamagaye cyari danje ariko aho bigeza ntacyo nashinje imana haleluya twari twarahondagowe mwana twarahombanye ibaza ariko kugira ngo ujye ku murimo w'imana uteganye ibintu bibiri umugisha n'ibiryo kuri ubona ibiryo hari naho wajyaga wabibaze nabi wagerayo ugasanga bakiza umuntu icyayi ngo n'amandazi ugasanga hamwe nibateka bakoresha amakeke n'imigati icyo gihe wowe baragukumvura hombye ugataha ukaryama kandi hose byasabwa kugenda n'amaguru ukamenya ngo niba ngiye igihugu n'urugero kuri ADPR igihugu batangira saa tatu ngomba guhaguruka saa moya kubera ko uragenda n'amaguru nta tike ufite ukagerayo kare ukiyanzuza nitwa kanaka ndi umuhanzi ari naho bagupingaga gusa turakuzi uri uwahise waririmbye izi kubera igihe umuntu yabaga arimo cyo gutangira biravuna ikintu kigoye ni uko bakizena ariko ubu sigiye batwihamagarira iyo wahamagawe n'imana biroroha cyane hanyuma turi kwerekeza rero ku musozo gusa ikintu numvishe n'abakunzi ba VIA TV ngira ngo bashobora kumva ni imvune ziri muri uru rugendo imvune ziri muri uyu murimo w'ivugabutumwa abo bita batumishe turavunika cyane turavunika ari nabyo mba nsengera bagenzi banjye mvuga ni Imana ikugiriye neza ukayikorera ufite amafaranga byaba ari umugisha iyo ari ntayo icya mbere situvuze ku myambarire ntituvuze ukuntu umuntu aba agenda ameze ejo bundi mperutse iwacu mu cyaro mvuka Nyagatare barambwira ngo nabaye inzobe twasaga nabi kamera ngira ngo baraza no gukorera babatangira komantere rwose bakunze bavuye TV barangira kamera irakureba ikabona n'ibyo iyo uri i Kigali ubusa neza rega no kurya neza burya bigabanya stress hari jitare zipfa kurya neza rwose bituma umuntu agira imibare mizima iyo wariye nabi nta mibare mizima ugira ibyo narabigenzuye nta mibare mizima ugira wariye nabi ariko iyo urya neza icya mbere usa neza icya kabiri nta mushiha nta mujinya iyo wariye neza ego ndashimira Imana nkijije inzara yarigiye kuzanyica ariko ejo bundi sinzi ko nagiye mu rugo ngezeyo barambwira ngo nabaye inzobe twasaga nabi amavuta yaradufashe Imana yari shitani yakubise uko biri ndashimira Imana rero gusa urugendo rw'abavugabutumwa ni ikintu kiba gikomeye iyo uri umukene iyo uri umukene biragora cyane ntabwo bizakuma gutya ariko uko biri ubu kuri njye mu ruhande rwanjye ndashima Imana uko biri ubu ndashima Imana nta kindi tugana ku musozo tugeze mu gice cy'ijambo riruhura umutima ni iki wabwira abakunzi bawe muri rusange ijambo riruhura umutima ufite ku mutima wawe hari ijambo Pawulo yavuze aravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge ni Pawulo yavuze niwe kubaha Uwiteka kubaha Uwiteka nibyo jambo mise numva rero kubaha Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka bisobanuye ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere icyo yavuganye nawe izagisohoza komeza uyizere komeza uyihanga amaso komeza gukiranuka wirinde ibyaha Imana izakurengera mu gihe utazi abandi bashonje uzarya bambaye ubusa uzambara abandi byanze aho abandi baburiye wowe uzahabonera komeza kwizera Imana ndabakomeje Imana ibahe umugisha mwinshi reka rero tugushimire nimba nta kintu ufite utangaza murakoze ikindi nzagitangaza mu minsi izaza ubutaha dusoza rero wongera wabwira YouTube channel yawe basanga ibihangano byawe unabwira nimero za telefoni ku muntu ugukeneye wakenera kugutumira wakenera inama zigiye zitandukanye ndetse wakenera no kugira ngo anasunikeho nimba no kuri mobile money kuko mu mukeneye niko umurimo w'Imana mukora bibaye nabyiza
inimero za telefone ni 078-31-35-47 078-31-35-47 hanyuma channel yanjye yitwa Bizirike TV mu ngombajwi nini ubundi bagakora subscribe na share indirimbo ubutumwa bw'Imana bukamara bazahita bazumva manishi turagushimiye murakoze cyane reka rero tugushimire nawe inshuti yakadasohoka ukurikira ibiganiro bya VIA TV kora subscribe ko utarabikora kandi ushimira nawe kora subscribe kandi mukore like share na comment dushimira n'abandi bagiye batandukanye barimo ba Brando Manueli nabandi bajye baduha commenter ba Kikongo KKG original nawe turagushimiye muri iki kiganiro tujya tubona uduha amakomenter atandukanye yari ba Danizo turagushimiye Didier turagushimiye muri Amerika bubwe neza MG muri France nawe turagushimiye dufite inshuti nyinshi n'abandi tutarondoye ya bari mishyanga ryera n'abandi ba Pastor Bakame original turashimiye mukomeze mugubwe neza namwe inshuti mukurikira ibiganiro bya VIA TV ni mugubwe neza dusoje tubifuriza impagarike n'ubugingo ciao amen. Umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri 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 umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro Yesu we Umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro aho wankuye ndazi sinzahibagirwa mana we aho ungejeje ndabona ndabigushimiye uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro ubuzima bwanjye bwari bubi butagira ishusho inshuti n'abavandimwe nabonaga mana we narebaga hirya no hino nkabura uwandengera ugezeho mbona amahoro ndabigushimiye Yesu we umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro ukugezeho abona amahoro kuvubwa ibya kera biba bishize ukamuhindura icyaremwe gishya dufite ibihamya byinshi by'imirimo ikomeye wakoze si kimwe si bibiri si bitatu erega mana ni byinshi amahoro nasanze iwawe mana ankoze ku mutima abo wahinduye ubwoko bwawe turakwemera mwami we umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro Yesu we uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro bageze ku nyanja babonaga impande zose ari ibibazo gusa mana we mana ukuntu utangaje wabagiriye neza barambuka Miriam abonye uburyo imana ibagiriye neza yuzura umunezero mwinshi atangira kuririmba
ati farashi nuwihetse yabiroshye mu nyanja uri umubyeyi mwiza mana tuzagukorera data we umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro manawe ahungejeje ndabona ndabigushimiye uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana y'amahoro uri umubyeyi mwiza uri mana Zirahari mwere kunanirwa ingororano ingororano zabanesheje haleluya zirahari mwere kunanirwa oh ingororano zabanesheje so zirahari mwere kunanirwa we ingororano ingororano zabanesheje zirahari mwere kunanirwa Imana ifite kuri twebwe birangazwa n'iby'igihe gito Hari umugambi Imana ifite kuri twebwe birangazwa n'iby'igihe gito Sigaye ibyo byose birarangira Kurikira Yesu niwe nzira Sigaye ibyo byose birarangira Nshuti yanjye Kurikira Yesu niwe nzira ingororano zabanesheje zirahari mwere kunanirwa haleluya ingororano zabanesheje zirahari mwere kunanirwa oh ingororano zabanesheje so zirahari mwere kunanirwa we ingororano ingororano zabanesheje Zirahari mwere kunanirwa Ya mirimo yose wakoranye urukundo Uzayigororerwa nugerayo Babarwayi wasuye mu bitaro Nshuti yanjye uzagororerwa nugerayo Zapfubyi wagaburiye zishonje Nawe ukubona uzabihemberwa nugerayo Ya mirimo yose ukora n'urukundo Nshuti yanjye uzagororerwa nugerayo Wakwitanga ujye ugira ubikoranye urukundo uzagororerwa nugerayo Ya mirimo igaragara ndetse nitagaragara uzayihemberwa nugerayo Nshuti yanjye komera ushikame ingororano zirahari Komera ushikame Komera ushikame ingororano Haleluya Komera nshuti yanjye Ingororano zirahari Ingororano zabanesheje Zirahari Nere kunanirwa Haleluya Ingororano zabanesheje Zirahari Nere kunanirwa oh!
sheshe zirahari nirekunanirwa zirahari haleluya zirahari ingororano imuhumure mukomere zirahari mwese nimuhumure kandi mukomere tuzahanagurwa amarira yose zirahari ingororano zirahari imuhumure mukomere zirahari tuzabunayo Eliya ndetse na Enoki bakoranye urukundo murimo w'Imana we zirahari haleluya zirahari imukomere imuhumure urwane kigabo zirahari ingororano zirahari oh isi yoni we zirahari iye tuzabayo iye tuzaneze zirahari nitugerayo tuzahanagurwa amarira yose haleluya omwicikintege zirahari imana izaririmba tugeze Kanani ingororano zaba nesheje zirahari isoko y'amakuru arufunguye.